Gusa Case ya irasobanura Keve icyo akoze. ntituyitindeho. Impamvu utayitindaho ni iyi ngiyi: nta muntu n'umwe utabona ko yagomba kuba ari muri 11 w'uwo mwaka. Umuntu wese ukurikira umupira, yaba ufana Rayon cyangwa utayifana, yewe n'aba APR twaganiriye, ntabwo bakubwira ngo bari gukuramo uyu, ariko yagombaga kuyigaragaramo iyi kipe. Hari n'abavuze bati uw'Umukiza Obe, uyu Mensa si umwataka? Boateng. Boateng. Mensah, n'umwataka. Bati gute bamuzana hagati hari umuntu watanze, niwe king of assist muri saison yose? Uwo mukinnyi wadefanda gute kutamushyira muri 11 beza? Ibyo bintu biragoye cyane. Wabidefanda gute? Biragoye cyane. Buriya Muhire Keve muri ino saison, uramutse unamwanga, aho mperukira kureba, wenda ugashingira kuri facts, wabidefanda gute? Niyo mpamvu ntifuza kutabitindaho. Ariko Ni erreur bajya yabaye. batangaza, bajye batanga na procedure bagendeyeho. Abatora. Bavuga bati uyu Boateng Mensah, impamvu twamushyize aha, bajye batanga na procedure. Oya. Ni imibare. Ikintu cyitwa ikipe y'umwaka, Ni imibare, kandi nta imibare hantu hamwe iba ihari. nta hantu hamwe bajya bayumvikanaho, kuko no mu Bwongereza Premier League nitora, uzaba ureba hari abazasigara. Abanyamakuru nibatora ntibazahuza memu. Ntabwo ikipe y'umwaka bayumvikanaho. Gusa Keve nyine buri gihe cyose iyo batoye, hari igihe ikipe nyine, nese ntujya ubona FIFA yatoye umukinnyi wabaye mwiza kuri poste runaka, ugasanga Ariko ntabwo ari FIFA ntabwo benshi. yasiga umukinnyi Urabona imibare FIFA nk'iyi ngiyi. yatoye umunyezamu w'umwaka, watoye nk'umunyezamu w'umwaka, Ntaboneke mu ikipe y'umwaka. Ntabe mu ikipe y'umwaka. Byarabaye kuri Yassine Bono na Emiliano Martinez. Waba ufite assist 15 muri Premier League, bakwirengagiza. Ah, ibyo biragoye. Biterwa na playmaker wundi uri hafi aho ngaho, imibare. Kevin De Bruyne waratanze imipira ivamo ibitego nk'iyo ngiyo, bavuga ngo ntabwo ubu no kuri podium y'abahembwa muri nominees, ntanswe kujya muri 11 beza. Oya, Muhire Keve byo yafashe Rayon Sport cyane. Nawe retour ye, okay, retour ye ntabwo yabaye nziza cyane nka phase aller. Benshi banabikomoza ko yari amaze kugira na duo nziza imbere na Fall Ngagne mu bijyanye no kubonana, imipira ye myinshi ikagenda ivamo ibitego. Ariko muri retour, yes, yaragerageje, yarakoze, imbaraga nyinshi yarazitanze. Kuri nimero 10 mu wa playmaker rwose, gushyira umwataka nimero 9 typique ku mwanya we n'imibare ye atamurusha, kuko assist umbwiye ko afite 15. Oya, ni cumi ni Aho mperukira ni 13, aho mperukira kureba. 13 n'igitego kimwe. 13. Urumva Mensa afite uruhare rw'ibitego 13, assist zirindwi na, oh, ibitego birindwi n'imipira ivamo ibitego bitandatu. Urumva Muhire Kevin uruhare rw'ibitego ubwo 14, niba ari igitego kimwe na assist 13 harimo. Muhire Kevin ikipe ye yabaye iya kabiri, ikipe ye yaritwaye neza, match nyinshi yagiye azidebloka.